Muraho neza, nongeye kubaha ikaze kuri channel yacu Maritasha TV Show. Uyu munsi mbazaniye inkuru y'uruhererekane, ni inkuru nziza cyane izatwigisha byinshi bitandukanye. Iyi nkuru yacu ikaba yitwa Namuteye intimba nanjye ntera intimba. Reka ntangire mbibwira, nitwa Star, ndi umukobwa w'imyaka 25. Nakuze ndi umukobwa wihagazeho, mbese ufite ibikabyo mu myitwarire. Nari nitonze mu buryo budasanzwe. Nari umukobwa mwiza bimwe bigaragarira amaso, bitari bimwe byo kwitaka. Nabyirutse mbona abandi iruhande rwanjye, cyane abavandimwe banjye, bari abantu bari sociable, bakunda kwisanzura cyane kandi bikababera. Nari umukobwa utagira inshuti, yaba iy'umuhungu cyangwa se iy'umukobwa, ariko nanone ntibyambuzaga kubaho ubuzima bwishimye. Ndibuka cyane ntangira amashuri abanza, byarangoye kubera kutamenya kwisanisha n'abo turi kumwe. Gusa numvaga bigiye kumfasha ko wenda nzahugira mu masomo yanjye, bigatuma ntsinda ku rwego rwo hejuru. Ariko siko byaje kugenda. Umwanya wanjye wose nawumariraga mu ikayi, ariko bikaba iby'ubusa. Nabaye umuswa ku rwego nanjye ubwanjye ntatekerezagaho. Naje gusoza amashuri abanza, ariko ntabwo byari kubwo gutsinda, ahubwo byabaye kubw'impuhwe z'abarezi, kuko sinari mbikwiye rwose. Nakomeje amashuri yisumbuye, imyitwarire yari yayindi, ariko nanone nkomeza kubona nta nyungu n'imwe mbibonamo. Kandi nareba abandi bafite imyitwarire ihabanye n'iyanjye, nkabona batsinda bishimishije. Natangiye gutekereza nti se bitwaye iki nanjye kugira inshuti? Ese bitwaye iki kumera nk'uko abandi bameze? Ese njyewe byantwara iki ngiye nicara nk'abandi nkaseka, nkaganira nabo nk'uko mbona abandi babigenza? Wenda ahari nanjye byamfasha gutsinda ndetse no kubaho ubuzima bwisanzuye nk'uko abandi babikora. Naje guhinduka ntawe ngishije inama, yaba imyitwarire, ingendo, imivugire, imyambarire, buri kimwe cyose kuri njyewe cyaje guhinduka. Amahitamo yanjye yabaye mabi mu buzima bwanjye kugeza na n'uyu munsi, ambuza amahwemo. Iki ni igice cya mbere cy'inkuru yacu yitwa Namuteye intimba nanjye ntera intimba. Ntuzacikwe n'ibindi bice uko bizagenda bikurikirana. Nongera kukwibutsa gukora subscribe, like, share and comment. Uraba uduteye inkunga ikomeye.